Bakunzi ba Judgment Truth Victory ndabasuhuje. Uwiteka akomeze kubabera byose kandi abahe umugisha. Uyu munsi turi muri soma Bibiliya, aho duhereye muri Bibiliya ntagatifu igitabo cy'intangiriro igice cya 19. Burira buracya uwo munsi wa kane, igihe Imana yari imaze kurema ibiva bitatu, izuba, ukwezi ndetse n'inyenyeri. Aho ngaho niko muri Bibiliya ntagatifu hatubwira. Muri Bibiliya yera haravuga ngo itangira igice cya 19, buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa kane. Nakurarikira rero gukora subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo ibiganiro byose dutegura birusheho kukugeraho kandi birusheho kugendana nawe. Then the Holy Bible King James Version, Genesis chapter 1 verse 19. And the evening and the morning were the fourth day. And the evening and the morning were the fourth day.